Nagundi kubiseka wamfura we. Yego nambiye ushono kuri shimi imana pe. Yego. Kobera ko ibaze kora itangiye ifite abagabo batatu. Yego. Nini nini mbere pe twari dufyari iri hasi. Nine Prime FM. Kugana Yesu Biblia. I love you. Reka twizere ko abadukurikiye bari hirya no hino ku isi mu buryo bugiye butandukanye mumerewe neza. Aho muri hose turabasuhuje kandi tubifurije kugubwa neza. Suzana na Mado mumeze muti? Tumeze neza cyane. Amahoro rero. Amahoro cyane. Se indirimbo yitwa Kwivuko. Buriya ni indirimbo imeze iti? Kuko ni indirimbo mwatwibukijemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Mbere na mbere ku bantu batazi Suzana. Tuza. Tubibwire dute abantu batatuzi. Tubibwire dute. So kuri kwiringira TV bamaze kumenyana. Ahubwo Madonna ye watwihishe neza twabuze. Bana mbanye mustari shaho. Suzana rega ntashobutse nicyo kibazo cye ntashobutse. Ninge udashobotse cyane utanita abantu mu kibazo rero. Ikibazo rero nayo bewe ushobotse n'undashobotse muri mwe. Wowe ni ndashobotse. Uko biri kose ni teope. Nawe vuga mabi nta kundi teopfusha nyine. Kangara. Suzana duheruka kuganira neno abarambariye ngo bahuye mu muhanda n'umuntu ari kugenda yambaye silipa ngo Suzana ngo nawe ko kugenda wambaye silipa mu muhanda ariko tewe murafite none zo tagiye yakora iki uko naze kugenda oya ngabastari ntabwo bajye bagenda n'amaguru. Eka kumbira no amubuza kugendera mu muci. Ni kaguru. Emba. Kanyaza. Suzana tubaye ikaze Suzana na Mado mu kiganiro by'umweruko muranavukana. Bantu barambwiye ngo muravukana na kongo biravuga ngo muravukana. Ni biravuga kuko nyine ntabwo mbizi. Niko bivugwa. Niko bivugwa. Yaba yari ko biri tatewo. Asi tuvugisha kuri. Nibyo by'ukuri. Yego nibyo byukuri. Ndaza gushya ubwo ayifoto abantu bari kwireba baraza kumbwira. Anyway reka twiganire. Ako banza ari Toma. Toma gute? Wemera ubonye koko? Ndi kibazo kibajije inshuro nyinshi cyane. None se ubwo kuri iyo ngingo urumva mbaye ndi Toma nakwemera byagenze gute? Anyway, Mado tubaha ikaze mu kiganiro by'umwariko reka nizere ko ukomeje kugira neza.
Nakoze meze neza cyane. Indirimbo yitwa yitwa indirimbo yitwa mananye. Kwivuko this way. Ni indirimbo nziza cyane we. Anyway, abantu bari kutwumva bari kudukurikira ni indirimbo bakunze by'umwihariko kuri story rimo. Ndikwereka behind the scenes sinzi niba muri kugenda mubona aya mashusho. Ni indirimbo anyway, ni indirimbo igitekerezo cyashije tugira ngo mushutinge muri buno buryo. Asubize nde. Aho ushaka. Bo, urabona? Urebye uko yanditse. Yego. No kwimeze muri kuri story yayo niyo kwivuka. Yego. Wenda nako abantu bose bavukiye mu cyaro. Yego. Ariko story irimo ivuga nyine ibintu mu cyaro. Yego. Ubwo rero bitabona story irimo nta kuvuga ngo igitekerezo cyaje gute. Story y'ubwayo yagombaga kuduha ibitekerezo by'uko turi gukora indirimbo. Ikindi hari ukuntu abantu bajya bagerageza gukora indirimbo zo mu cyaro. Yego. Ariko ukabona nyine bashyizemo igisirimu ntabwo bimeze neza nko mu cyaro tu. Rero twe twashaka gukora icyaro nyacyaro. Yego. Cyakindi rwose ukabona rwose abantu bari mu cyaro pe n'uburyo bagaragara ukabona bari mu cyaro. Nibyo twifuzaga rero kandi ndizera twaragerageje kubikoraho. Ku bantu bari gukurikira indirimbo cyangwa se bari kureba indirimbo yitwa Kwivuko, ni indirimbo muri gukinamo ubuti, ni indirimbo muri gukinamo, muri gukoresha ibintu, muri kurya imineke twakwita nk'ubunyano. Ubunyano ntabwo uzi ibyo ari byo. Oya nawe bivangavanga bari barimo kwenga umutobe. Oya none se oya ari nyine ndavuga ukuntu mwari mwicaye muri hamwe muri kuganira nyine nibyo bintu biri kunsetsa noneho muri gukina ubuti ibyo nabyo ukabona ni bisekeje cyane. Iyo urebye ku bantu bari kumva iyi ndirimbo cyangwa se bari gukurikira amashusho y'indirimbo na message iri muri iyi ndirimbo, Mado nk'umuririmbyi ndetse ukaba n'umuntu ubimazemo igihe, kuririmba na message ubona ari iki kugira ngo bijyane? Gusanga abaririmbyi bamwe na bamwe baririmba indirimbo ugasanga ntabwo amajwi cyangwa se message bikabyara n'ibyo bari gukora, ubona ari iki gikeneye kugira ngo abaririmbyi bagiye kuri stage bihuranyije n'ibyo mwakinnye muri iyi ndirimbo? Hari ikintu umuntu yita wenda imfashanyigisho. Yego. Udahari igihe wenda kuririmba bisanzwe ariko umuntu ntabashe kumva iriya ndirimbo nyine ngo yisanishe n'ubuzima bwe azi cyangwa wenda n'ubundi buzima yabonye akutanisha n'iyatuye. Yego. Iyo dukoze video kuri iyo rero ni imfashanyigisho tuba dutanze kugira ngo ya ndirimbo isobanuke kurushaho. Itari n'iyi haba no kuzindi buriya video ifite ikintu cyinshi yigishije cyangwa isobanuye ku ndirimbo runaka. Kuko nk'ubu hari n'igihe nk'umuntu aba yirebye gutya akajya ari aho yayitekereza yumvaga nyine ngo kwivuko, ariko akumva ni ibintu biri aho wenda bitanamurebaga wenda cyangwa akumva ni ibintu yibagiwe. Ariko ntekereza ko niyo waba warasubiritse ingani waravukiye ahantu nkariya tewo ntabwo wabona iriya ndirimbo ngo ubure kwibuka amateka. Benshi turabyibuka cyane. Ni ibintu byabasabye umwanya ungana gute kugira ngo ubashe gutunga ibintu byose? Murumva ndabona urukwirukankana na umuvandimwe uririmba baze hagati Emmanuel ni inshuti yanjye cyane. Ni ibintu byabasabye umwanya ungana ute kugira ngo mutekereze kuri iyi indirimbo yawe? Ntabwo wenda kuza gusobanura umwanya byatwaye byaza kugorana. Yego. Kuko buriya tugira impano yo kumva no kumvira. Yego. Tugerageza icyo dusabwe buri wese akagikorana umutima we wose.
bidasabye imbaraga nyinshi, bidasabye kwiruka umuntu abwira umuntu ngo urakora biriya, oya. Icyo umuntu asabwa iwacu agikorana umutima we wose kandi ukunze. Yego. Bidasabye umwanya, si ibintu byakora ari imyanya myinshi irenze cyangwa igihe kirenze kugira ngo umuntu abashe kumva ikintu yakabaye akora. Gerageza rero kumva igihe no gukora ibyo tugomba gukora kandi mu gihe gito. Ni iki? Leo muntu rero ni nshuti yacu cyane mu mama no mu mama uze kuvuga ikiganda nyaboneka n'umuvyeyi akora kuri radio yaho yitwa Prime FM yo mu gihugu cy'u Bugande rero twamenyanye igihe twajyaga kuririmbayo ejo bundi twari tunari kumwe batashye ubukwe bwa Theo yazanye na korali Benaya Singers ubwo rero urumva ni inshuti yacu cyane kubikora rero ni ibintu nyine byatunejeje nk'inshuti yacu rwose twanezerewe cyane yego usibye yenda kuba byabanejeje kumva indirimbo yitwa Bibiliya ari nayo ndirimbo itera ndetse iri kumvwa n'abari hara mu cy'Ubugande cy'abaturanyi uyu munsi turishimira iterambere abaririmbyi tugeraho turishimira iterambere igihugu cy'u Rwanda kiriho internet iri hejuru cyane ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo biri hejuru cyane kuko buri wese abasha kugira ngo tubashe hamwe igihugu cyacu uyu munsi wa none Mado cyangwa se Suzana nk'amwe muri hano uyu munsi wa none ni iki mubona bari amakorali akeneye kugira ngo byibuze uyu murimo urusheho kujya mbere birenze uko tubitekereza yego ndumva ubushize nakigusubije Mado nabanza akivugeho Mado banza ukivuga Mado niwe ariko n'ubundi Mado niwe mukuru ni nawe mukuru Oya, ubaje n'ikintu. Ni iki gikeneye kugira ngo ukurikije ibintu muri kugana Yesu urwego muri kuzamuka cyangwa se muri kujya mbere? Ni iki abaririmbyi bakeneye kugira ngo byibuze ubutumwa dutwaye ubashe kugera kure birenze uko tubitekereza? Mbere ya byose, abaririmbyi dukeneye umwuka w'Imana muri twe. Yego. Kuko ibyo twakora byose uko twakwitanga kose uwo mwuka atari muri twe ngo abe ari we udushoboza ibyo twebwe ntacyo twageraho yego gusenga gukora ni ibintu bijyana kuko ntabwo ubwo mwashutingaga indirimbo yitwa Kwivuko ni ikihe kintu cyagutunguye kucyumva muri shooting muri scene bari baguhaye ugomba gukina Yego. Kuri iyo ndirimbo umwunganiye twari twarakoze script. Yego. Noneho tugenda tunabiha abantu ukamuha ibyo azakora. Reka wenda nk'ibyo twakoraga mu kivunge hakuriya gukina gati ubu twagiyeho turi benshi kuko barisaba benshi. Ubwo rero nta kintu kigeze gitungura umuntu cyangwa kigorane kuko twari twabateguje mbere yego ndabona Eli ari kubakiramo ari umubosi ndetse namwe mu gukina ibi bintu byibutse iki by'umwihariko bagize umurimo w'ivuga butumwa nka korali gukora ibintu nk'ibi ngibi gukora ibintu nk'ibyo byo muri Fidawase yego
urabona nubwo iyi ndirimbo itubwira ibintu byo kwivuko ariko harimo n'amagambo agaragaza nubwo ubwo buzima twabubayemo ariko hari aho tugeze ubu rero ifitemo ubutumwa bwose ntabwo twaririmbye ibintu by'iyo ngiyo gusa kwivuko ahubwo twanavuze ubuzima noneho tugeze mu bu aho Imana yadukuye naho itugejeje ubu ndetse rofure isoza inavuga ngo ubwo buzima turimo ibyo twakora byose ubuzima bwose twabamo nta handi buva uretse kuri Yesu ubwo buzima bwose tubamo buva kuri Yesu rero ntekereza umuntu wakumva ngo twakinnye ibintu byo mu cyaro wenda ashobora gutekereza ati ngo n'ubwo butumwa bashaka gutanga gusa hoya ntabwo ari bwo butumwa buri mu ndirimbo yitwa kwivuko gusa ahubwo harimo n'ubundi bwo kwerekana aho tugeze n'ibyo tugomba gukora dushima Imana mbese harimo ibintu byose ntabwo harimo ibyo kwivuko gusa tunyure mu tugerageze kunyurira abantu abandi baragusura abandi barahima darahinga abandi barasya ku rusyo abandi barasya abandi barasya abandi barabona bari kugendera mu ngorofani abandi bari gukina agapira abandi bari gukina agati gazino kuri mwanejeje mwanejeje bakari bakigiranyije iki gitekerezo cy'indirimbo n'uburyo mwacyanditse n'uburyo biri kugendana mado umuntu waba uri kureba iyi ndirimbo ari kumva abantu tutari kumva ko ari ivuko ryo mu cyaro gusa cyangwa se ivuko ariko nk'umwana wo mu mujyi uri kubona ibintu muri gukina utazi nyiri nongo utazi gusya ibyo ari byo utazi kugosora ibyo ari byo utazi gusekura ibyo ari byo umwana yabyumvite kugira ngo abihuze neza uriya mwana rero mu mujyi nubwo wenda izo rurumva atazizi atabonye aho benga umutobe wenda atabonye aho basekura afite basi n'agapira ntako yakinnye k'ibirenge hari abantu bataba hari abantu baba batabizi bino bintu pe wenda tewo ntago ndibuze kwemera cyane ko hari umuntu waba utazi ibyo bintu kandi abantu hafi bose muri iki gihugu bose barinzi yego wenda n'utarawukiniye mu rugo yagakiniye ku ishuri yego ako gato utaragakiniye mu rugo yagakiniye ku ishuri yego ariko wenda niyo ibyo byo kwivuka atabisobanukirwa ariko byibura yakumva icyo gisabwa kwiza kora ibyiza we gucungura byibuze wenda niyo ibyo byo kwivuka atabisobanukirwa ariko byibuze ntiyaburamo kumva ijambo rimuhararikira gukora ibyiza yego nubwo wenda yabura kumva n'ijambo rishimira aho ngeze Imana ndagushima nawe wenda mu bwana bwe nubwo ibyo byose twagezeze ariko aho ageze hari Imana yamurinze kugira ngo abe ageze mu mwenda we nuko rero numva navuga ko kuri icyo kintu wari umugajije karame umuntu utazi wayimubwira umuntu utazi nyirano nonko rero wowe yita nyirano nonko twita munonko biterwa n'ahantu uko tugenda ariko bigenda bigirana isano uko byagenda kose umuntu utayizi rero ni ikintu bubakaga bakoresheje ibinonko by'ibitaka yego hanyuma bakacyubaka bakagicanira bamara kugicanira bakotsamo ibijumba cyangwa imyumbati cyangwa amateke ariko cyane cyane ibijumba n'amateke nibyo byabaga risawu numva ari uko nayisobanura mu magambo makeya suza turi gusohokamo bati ndahari nare kuri kugenda oya ndahari ntago nagiye ndabona kugaburiye umuntu
ubwonko kandi ntabwo kuvuga ya nahi. Oya, aba ku bantu bari kutwumva yenda aba bamwe nuko twabivuze abantu bakuriye mu cyaro ku bantu ba nyirarunonko cyangwa se runonko. Anyway, byari ibintu bya watekaga ibinonko nk'uko yabivuze ukabyubaka ukabyubaka nyango wari mwagiye mubona ibyo twagiye tubereka wabivuga ugashyiramo ibijumba cyangwa ibirayi cyangwa amateke cyangwa imyumbati n'ibindi ukabishyiramo ibintu bigashya kandi wumvaga biryoshye. Suza kamere ko tuma nkombera runonko atabiwabajaga ngo guhamba amateke Mado, reka tugane ku musozo hari ku bantu bari kutwumva kuri iki ndirimbo ngira ngo twagiye tugoroka kuri byinshi bigiye bitandukanye ku bantu bari kutwumva kuri iki ndirimbo tubasuhuze tubabwire ikaze ariko baze barebe n'indirimbo yacu twamaze gushyanze yitwa kwivuko. Nubuhe butumwa bw'indani bw'ingenzi kuri wowe bwagufashije cyangwa se ubwo mwashutiraga iyi ndirimbo byagufashije cyane kurenza ibindi byose? Indirimbo nashimishijwe n'uko n'ubwo umuntu yavukira ahantu kure tewo yego cyangwa se ahantu habi wenda nk'uko tuyotuya tukora agaca kanaka ngo ntabwo ari heza ngo cyangwa ntabwo haraguye mbese ahantu umuntu yiyumvisha ko hagoye kurusha ahandi yego kuba yibasha kuhavukira agakura Imana ikamugira neza ikamukura ahandi ikabasha kumutuza ahandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi biba ari ibintu byo gushimira Imana. Yego Suza, muri ubwo buryo rero Suzana sari kutwumva wari ugikomeje uri kubumva cyane ni muri ubwo buryo umuntu wese ubuzima abayeho yego bwaba bugoye bwaba ubworoheje mbese ubuzima bwose umuntu yakwisangamo uko biri kose nubwo bwubwo si wowe ubwiye dukwiye gushimira Imana rero dukorera ibyo yego. Mado, wageze muri korari kugana Yesu ryari wowe? Naje muri korari kugana Yesu mu 2016 iri gutangira. Iri gutangira. Uyu munsi urebye uko kugana Yesu yatangiye naho ugeze uyu munsi wa none ni iki mushimira Imana? Yavuga ngo tuyarangize byagorana ariko Imana ireba mu mitima izo buryo tuyishimira. Yego. Ubwo twatangiye bigoranye ndetse n'abantu bari bake kuko kuva nacyo yatangiye ifite abagabo batatu bonyine. Yego. Kuko twakoraga amasengesho yakora tugasengera no kubona byibuze abandi bagabo benshi wo guhagarara muri korari kugira ngo byibuze abagabo babe umubare utubu. Yego. Uri kubiseka kandi twabisengeraga twabaye mu mutima. Ntabwo ndi kubiseka, ntabwo ndi kubiseka wa mfura we. Rero mbyibutse ni uko nshima Imana pe. Yego. Kubera ko ibaze korari itangiye ifite abagabo batatu. Yego. Nini niri imbere pe twari ufite yari iri hasi. Ariko hari ukuntu Imana ngo Junior Ambassador niyo yazimbye ngo iradufatira turanda. Yego. Ubwije kuri Imana yonyine niyo yadutwaye kugeza n'ubu. Yego. Byose niyo tubikesha. Hari indirimbo ndi kubona abantu bamwe na bamwe mwagiye muhindurirwa amateka urebye nk'iyi ndirimbo yitwa Uzageza he, ukareba indirimbo yitwa Ubuzima, ukareba indirimbo Naracunguwe, ukareba indirimbo yitwa Naracunguwe, Have Satani, Garuka, Bangurura. Yego. Nizindi. Mado, amaranga mutima yawe kuri korari kugana Yesu kumururu kutwumva nayahe? Hariya kubivuga bijya bingora ariko niba mu buzima mavuga ngo hari ikintu nkunda wende umuntu akuyemo abo mu rugo rwe. Yego. Nta kindi kintu gishobora kuza mu mwanya wa mbere atari korari kugana Yesu kuri nje. Yego. Ibindi byose biza nyuma. Yego. Kubera ko niyo naba ndwaye
ndamagenda kandi ndaza na yakiri yego ariko serere kugamye kuri arugonda nishimira kandi reto no kubanyikunda no muryango mwiza tewe cyane wowe yakwifuza kuba muri mushoboke oya nange ndabakunda wumva ukuntu mutagira udushyari ariko nibyo nitubigaruko mado Asa teo kamera kujia kusasa bisha. Mbe sembu ya uretse gato. Uretse gato. Shaka mado mukorane ikiganiro rwose. Ndumva ufite byinshi byo kumubaza. Ago mado ndumva hetse byinshi. Rata mado. Oya Suzana yitrogoye. Suzana yitrogoye. Suzana wakubashye mukuru wawe wa mfura we urajya hehe Na duhitane tube dusoje Mado narindi kuvuga yurebye uko muri ra myaka mwatangiriyemo n'uyu munsi wa none uko amakorari ahagaze nuko muri mumeze muri kugana Yesu muri rusangi uko amakorari uyu munsi ari kuvuga ivuga butumwe cyangwa se ari gushyiraho ari twavuga imiriri imbere yakiragiye n'uyu munsi wa none ubona iki kiri kuzamuka n'iki kiri kuzamuka n'iki kandi kiri gupfa nkuko nawe ubireba mu mboni zawe bo ikiri kuzamuka cyane ni ikoranabuhanga mu makorari yego rwose pe mu myaka nk'itanu ishize abantu bashoboraga kuba bakora indirimbo ntunamenye ko yakozwe yego utagira amahirwe yo guhura nabo ukaba wanamara n'imyaka itanu utaramenye ko indirimbo ihari yego bintu wageze muri korari kugana Yesu ukabisangamo bitandukanye na korari waririmbagamo bwa mbere ukumva urabikunze kumva ndabikunze korari kugana Yesu buriya bafite umwihariko w'urukundo umwihariko wo barawufite pe umuntu wese wabayemo buriya sinzi ariko yabitangira ubuhamya ariko korari kugana Yesu ni umuryango mwiza ufite umwihariko w'urukundo ntarigera mbona ahandi hantu nyine babana nyine nk'abavandimwe abantu bonsi bererimwe nuko babana yego buri muntu aba yumva agomba kubana n'undi neza aba yumva amufitiye igishyika aba yumva amuhangayikiye nyine nuko tubaho mu rukundo nta handi hantu ndabona urwo rukundo kabisa kandi ntabwo tabonaga ibyo nibyo kuvuga ngo ntawivuga amabinga meza ahari oya biramutse bitanameze neza nyine hari ubundi buryo twabimenyamo cyangwa mwabimenyamo ariko korari kugana Yesu tugira urukundo reka tubashimire twizere ko abantu indirimbo yitwa kwivuko turi kuyumva neza cyane wowe niba biri kugora kuyibona jya hasi muri comment urasanga twayipininzemo biraza kugufasha kuyumva neza usibye ko korari kugana Yesu namwe twabanye Madonna Suzana mubanshimire nanjye mbakunda cyane kuko muri abana beza mwakira buri wese ntekereza ko hari ibintu byo kugorana muri korari kugana Yesu ntago ndumva abantu mwagiranye ikibazo ntago ndumva umuntu mwagiranye ikibazo nawe usibye bimwe by'amahari wa mugana by'amakorari ari muri kino gihe anyway mbifurize iterambere mbifurize ibyiza bari byo muri kugana Yesu Elite Eugene Emmanuel Emba Emi Bombi bazi na wanje byukusenge nizere ko nawe ugubwe neza cyane ese wari uzi ko mfite mo bazina maduka ndumva tarabizi Ee. Kupenga kimana manweri. Ee niba nibazina wanje buriye. Yego sero. Anyway, reka duse. Ya mayi nkawe, komeza ukine. Reka turashime rero. Reka Suzana mwana nyera nyo afite amakuru meza. Ah, Suzana skari inshuti yanje. Reka
reka dusezere abari badukurikiraho tubifurize kugubwa neza tubabwire ngo tugende twumve indirimbo yitwa kwivuko tuyisharinge tuyisangize abantu tuyumve kenshi mu buryo bugiye butanuye kugira ngo korale yacu wowe kora rufana kora rukunda ibashe kugera kuri kandi mu buryo butandukanye ndabakunda cyane nge nitwa Théophile Byukusenge amahoro akomeze kubana namwe reka mbumvishe agace gato cyane ngira ngo hari mwagiye mubona behind send z'indirimbo mwagiye muzibona suza behind send mwagiye muzibona cyangwa namwe munazibona muri kino kiganiro urazitwereka cha umva iyo maze turagaruka cyangwa tuvire hano rimwe tubanze dushimire cyane nakwezere mubanze mushimire mubanze mushimire musezere ahubwo wa mungani yego yereka abantu bose bateza amatwi kwiringira TV ari bakurikiye cyo kiganiro abandi kurikiye uyu munsi abo bitakundiye ko bagikurikira none aha mwese Imana ibahe umugisha yego bakunda kandi uburyo mudufasha mu bintu byinshi no kurikiranyagano byacu n'ibintu dukora ku mutima Imana wese ubaye kandi mubire muri byose kudashimira abasubscribe kudashimira abasubscribe kuri kugana Yesu n'abari kureba indirimbo yitwa kwivuko inde suza ndabona nawe tugende bo nanye ndashimira ndashimira abantu mwese mukunda kwiringira TV ndetse nakora ari kugana Yesu dushimira cyane abakoze subscribe kwiringira TV abayikoze kuri kugana Yesu family fire tunashishikariza abatarabikora kugira ngo babikore kugira ngo umurimo urusheho kwaguka rero nanjye ndarambye kuri kwiringira TV turamenyeranye baranzi ubwo rero nishimiye kongera kubana namwe Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Abari badukurikiye turi live kano kanya namwe Imana ikomeze kubaho umugisha n'abazadukurikira ubuzakurikira Imana ikomeze kubaho umugisha ni indirimbo turi kuba turayitwa kwivuko twibuka amateka yacu twibuka ibyaturanze bidutere gukomeza kuba abo turi mu munsi wa none bite kuduha kwibagirwa ahubwo biduhe gukomeza kuba kubumwe mu mitima yacu bidutere gukomeza kubaka ubumwe kuko bura buzima bwo mu cyaro bwatumaga tuba bamwe bwatumaga tugira urukundo bwatumaga tugira ibikindi ibintu byinshi bijye bitandukanye suza reka tubashimire kandi tubasezere bye Mado Suzana kugana Yesu abakunzi bacu twari kumwe muri kano kanya mu kiganiro live bye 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 91.9 Prime FM kugana Yesu Biblia I love you. Kugana Yesu.